Yesu ashimwe, waramutse neza, uyu ni umunsi wanjye, uyu ni umunsi wawe, uhubere umunsi mwiza, nejejwe nuko dufatanyije uru rugendo. Imana iguha umugisha, Imana ikugwiriza imbaraga, Imana ibigushoboze, igushoboze ibihe byawe byo kubana n'Imana, yewe n'ibyo kuba mu nzu y'Imana, uterana n'abandi bera uko bishoboka, uko imiryango igukinguriwe, uko uburyo bubonetse, ariko n'ibihe byawe byo kubana n'Imana wowe ubwawe, n'ibihe byawe byo kugira igicaniro cy'Imana mu rugo iwawe, niba ufite abandi bantu mu bana, wibyihererana, birimo ubuzima, birimo amahoro, birimo imbaraga, kandi biradukwiriye abari muri uru rugendo. Reka dufatanye gusoma Zaburi ya 97 ndetse na 98. Ngo Uwiteka ari ku ngoma, isi yishime, ibirwa binezerwe uko bingana. Ibicu n'umwijima biramukikiza, gukiranuka no guca imanza zitabera ni imfatiro z'intebe ye. Umuriro uzamubanziriza, ugatwika ababisha be impande zose. Imirabyo ye yamurikiye isi, ubutaka burabireba buhinda umushyitsi. Ibi byose uyu musizi cyangwa uyu mwanditsi w'iyi Zaburi arimo aravuga imirimo y'Imana n'icyubahiro n'igitinyiro no gukomera kw'Imana. Uwiteka ari ku ngoma, isi niyishime, ibirwa binezerwe, ubutaka bubimenye. Ni uburyo bwo gusiga ariko bugaragaza imbaraga z'Imana. Ngo imisozi iyagira nk'ibimamara imbere y'Uwiteka, imbere y'umwami w'isi yose. Ijuru rivuga gukiranuka kwe, amahanga yose yarebye ubwiza bwe. Abasenga ibishushanyo bibajwe bakirata iby'ubusaba mware, ibigirwamana byose biramuramya. Siyoni yarabyumvise iranezerwa, abakobwa ba Yuda bishimishwa n'imanza zawe zitabera Uwiteka. Uyu murongo wantangaje wa karindwi wavuze ngo n'ibigirwamana byose biramuramya, nibutse igihe isanduku y'Uwiteka bayishyira mu nzu ya Dagoni, hanyuma Dagoni ikagwa, ikongera ikagwa yubamye, ikaza gucika umutwe igatandukana, ibigirwamana byose biramuramya. Bizi ko arima isi y'umwuka, cyane cyane y'uruhande rw'abatubaha Imana, izi imbaraga z'Imana, izi ubushobozi bw'Imana. Satani yigushuka, azi igitinyiro cy'Imana, azi ijambo ry'Imana, abakozi be bigushuka, abagurishije ubugingo bwabo, bazi ibyo babikiwe, bazi iminsi y'urubanza, bazi ibihembo bibikiwe abakiranutsi n'abubaha Imana, wishukwa, wishukwa ngugwe muri uwo mutego. Ukomeje hepfo gatoya ku murongo wa 9, ngo kuko Uwiteka usumba byose, ugategeka isi yose, ushyizwe hejuru cyane ibigirwamana byose. Mwabakunda Uwiteka mwe, mwanga ibibi, arinda ubugingo bw'abakunzi be, abakiza amaboko y'abanyabyaha. Umucyo ubibirwa umukiranutsi, umunezero ubibirwa abafite imitima itunganye. Mwa bakiranutsi mwe, mwishimire Uwiteka kandi mushime izina rye, ariryo rwibutso rwo kwera kwe. Munezererwe izina rye, niryo rwibutso rwo kwera kwe. Ni uwera kandi yifuza ko natwe twaba abera. Mwa bakunda Uwiteka mwe, ni mwanga ibibi, arinda ubugingo bw'abakunzi be kandi abakiza amaboko y'abanyabyaha. Nawe ntazakugeraho ngo agusimbuke, azagukiza, azagutabara, ariko anga ibibi, ubyange, urunuka. Ibigaragara n'ibitabonwa n'abantu, ibyihisha mu mutima no mu ntekerezo, anga ikibi icyo ari cyo cyose. Zaburi ku 98 kuva ku murongo wa mbere, ngo muririmbire Uwiteka indirimbo nshya, kuko yakoze ibitangaza, ikiganza cye cy'iburyo n'ukuboko kwe kwera yabizanishije agakiza. Uwiteka yamenyekanishije agakiza ke, gukiranuka kwe yakwerekanye ku mugaragaro mu maso y'amahanga, yibutsa imbabazi ze n'umurava we kubigirira inzu y'Abisiraheli. Abo ku mpera y'isi hose barebye agakiza k'Imana yacu. Aracyavuga Imana imihigo cyangwa se imyato, ibyiza byayo n'ubutabazi bwayo. Kuva ku murongo wa 4, mwaba ari mu isi mwese mwe, muvugirize Uwiteka impundu, musandure, muririmbishwe n'ibyishimo, muririmbe ishimwe. Muririmbire Uwiteka ishimwe, mubwire inanga, mubwire inanga, muririmbe indirimbo. Muvugirize impundu imbere y'umwami Uwiteka n'impanda n'ijwi ry'ihembe. Inyanja ihorerana n'ibiyuzuye n'isi n'abayibamo bose. Inzuzi zikome mu mashyi, imisozi iririmbire hamwe, iririmbishwe n'ibyishimo imbere y'Uwiteka, kuko agiye kuza agacira abari mu isi imanza, azacira abari mu isi imanza zitabera, azacira amahanga imanza zitunganye. Reka mubimuramya, ijwi ryawe ntiriburemo. Mari guha umugisha, ugira umunsi mwiza.